hano muri sitiyo turi kumwe na rubingi sapidance akaba ari umuyobozi w'umujyi wa kigali tubarikaze murakoze cyane kumvamera none mwatubwira kuri ubu ngubu imvura ikomeje kwiyongera ni nako ihangayikishije abaturage batuye mu manegeka ndetse n'abaturage batuye hafi n'ibishanga ese nk'umujyi wa kigali urakora iki kugira ngo ubashe gufasha abo baturage murakoze cyane nibyo koko muri iyi minsi n'ibihe by'imvura ariko biragaragara ko ari ibihe bidasanzwe kuko ikigo cy'igihugu gishinzwe iteganyagihe kiratwereka ko muri uku kwezi imvura iriyongereye yari cyane ku buryo mu bishanga cyane cyane amazi yari yiyongereye aba menshi kandi iteganyagihe rigaragaza ko hari ibintu bigiye gukomeza muri iyi minsi mu mujyi rero wa kigali si no mu mujyi gusa ariko ntibyabona politiki dufite nk'igihugu cyose kugira ngo tuvane ibikorwa biri mu gishanga ndetse no mu manegeka bishobora kwangiza ubuzima bw'abaturage mu gihe imvura yabaye nyinshi mu gihe amazi yarenze ikigero nk'uko twari tubimenyereye icyo turi gukora mu mujyi wa kigali nta n'ubwo ari ubu tubikoze gusa bimaze igihe ni gahunda imaze nk'imyaka ibiri yaratangiye aho abaturage babanza kugaragarizwa impamvu ki bagomba kuva muri ibyo bishanga kugira ngo bature ahandi hantu hatari ibibazo uh, mu mujyi wa kigali rero bifite undi mwihariko kuko sabatuyemo gusa uh, harimo nabafite ibindi bikorwa ari inganda ari amagaraje uh, ari ibiraro by'amatungo ibyo nabyo byagiye bigaragara ko biri mu bishanga tukaba dufite gahunda twatangiye yo kugira ngo uh, cya mbere ni ukubungabunga cyangwa se gukumira ko hari ubuzima bw'umuturage bwahasigara mu gihe amazi yamwugarije akamutera mu rugo yatuyemo abo tubasaba kuvamo harimo ibyiciro bitandukanye harimo abatuyemo bakodesha tubasaba ko bajya gukodesha ahandi nta mpamvu yo ukodesha inzu iri mu gishanga wuzuriranya amazi ejo ubuzima bwawe bushobora kwangirika cyangwa ukahana ukaba wanapfa harimo noneho n'abatuyemo nk'imiryango ari amazu yabo gahunda yo nabo ni uko bashakirwa ahandi bimukira bakajya gutura aho handi hashyizweho gahunda y'umwihariko yo kugira ngo bafashwe babe bakodesherezwa harimo n'abatuyemo bari mu kigero n'ubundi basanzwe batifashije abo nabo hari gahunda isanzwe iriho y'uburyo kibafashwa yewe noneho hakaba harimo n'abasanzwe bafite inganda nkuko nari ibibivuze abo rero bo gahunda isanzwe iriho nuko batangira kubaka aho bazimukira kugira ngo inganda zabo zijye ahandi hantu hatari muri icyo gishanga hano bari kubwira ibibazo byo mu bishanga ubundi byiganje turi kubibona cyane cyane muri kigali nko muri ku giti kinyoni turabibona ku murindi hariya twita kuri cumi n'icyenda turabibona muri kangondo ya mbere Hari za nyarutarama agana hasi aho niho ho dufite mu ngenge cyane cyane kuko harimo abantu batuyemo n'imiryango ituyemo imvura iragwa ikaba nyinshi mu gitondo ushobora gusanga hari abantu bahasize ubuzima ariko ubirebye mu buryo bwagutse muri kigali kigali iri ku buso bungana na hekitari ibihumbi mirongo irindwi na bitatu hafi cumi na kane ku ijana cumi na gatatu n'ibice umunani ni ibishanga ibyo bishanga rero urebye harimo ibikorwa bitandukanye tubibarira ku bihumbi birindwi magana abiri birenga ngwamo ndabivuga mu mazu abantu batuyemo muri izo nganda navuze mu magaraje mu biraro n'ibindi n'ibindi ariko gahunda imaze nk'imyaka ibiri usanga twara gake tumaze gukuramo ibigeze kuri kabiri ku ijana ariko cyane cyane by'umwihariko ni ukuvuga ngo turangiza ibidukikije dufite abaturage batuyemo ukibaza se umuntu amazi yamwugarije aracukuraho umusalani n'ibindi bikorwa keneye ni kibazo rwose tugomba gufata tugafatanya arabatuyemo ari n'abandi dushinzwe kubareberera no kubakangurira kubivamo kugira ngo batasiga ubuzima bakajya gutura ahantu heza mm, turabashimiye cyane murakoze